Tuvuze ko tukoze igitangaza mana yaje we, hari abandi baraye muzuzi, hari abandi bagize iminsi 70 batagira gute kubera urugo rw'amasengesho. Mana yaje mwijuru we, twifatanyije n'umunyabuzima n'umunyabugingo kuvuga gukomera kw'Imana. Mana yaje we, twifatanyije n'umunyabuzima. Mana yaje mwijuru we, bihari bihimbaza uko bukeye n'uko bwije. Tuzamuye icyubahiro cyawe mu gitondo cy'uyu munsi mwami we. Muri inzu yaravuze ngo rya joro ryari ryatowe, abantu bari ruryamye ariko Mariya na Yosefu bari bazima. Imana ihimbazwe, bari maso. Igitangaza kiraba, babona akana kaje kava mu ijuru, babona gukomera kw'Imana. Abandi bose mu ijuru we, habe na Mariya yari ari maso kugira ngo atwandaye umwuka wera. Yari ari maso, si umukobwa gusa. Mana yaje mu ijuru we, ngo yaragira ubwigobeko, yaragira pose, yaragira haza aja mu minota ya pose avuye mu kazi, yaragira aho aza agorobeza, yaragira haza azukira. Mana yaje mu ijuru we, muri inzu yaravuze ngo umunsi w'ihumure uregereje, Yesu azazaho. Imana ihimbazwe, azajana abana be bamwiteguye ngo bigire iwabo. Imana ihimbazwe, umuseke utangiye gutambika bugiye guca, umuseke utangiye gutambika. Mana yaje we, wayeho umwijima. Mana yaje we, abazaba baratandukanyije ngo bazabonana, be kongera kubogoza amarira, bazaba baguwe neza we. Mana yaje mu ijuru we, data we, turagushimiye Mana yaje muri paruwasi. Turagushimiye mu gitondo cy'uyu munsi, turagushimiye ku mahirwe atagira akagira waduhaye mwami Yesu we, wo guca ku mbaraga z'Imana mu gitondo tukahaca nimugoroba. Hari imbaraga zitazwi mwami Yesu mu ijuru we, data we, data we. Nubwo ubona umwana ari muri gadene, nibuze uba dogiteri, umwana agunye kuryama akishinga uko bihagaze, tazabumuka umutwe, ariko uzubona umwana agenda harira, ukabona uko amuzutse mu bitotsi ukagira gute, ariko ukaba umutangije amahesha akomeye, akageraho kurusha ubwenge, akageraho yobaga umuntu, akageraho yobaga umuntu agasaba akamuteranya. Mana yaje we, ariko arikorera yazutse. Mana yaje we, data we, gusenga si ugupfapfana. Mana yaje we, kuzuka ku Mana si uguhuzahuza. Data we, singaze bishasha. Mana yaje we, ngeze ubona abana bapanze bituzuzuye hariya ngo afite inka magana ngahe, ariko hari ibishasha bitaramuzi bitagira gute. Mana yaje we, data wa twese we, simisime bitaka. Mana yaje we, data we, ibi bintu birafashe mwami Yesu uri mu ijuru we, zatunze abera data we, batabite epfo na ruguru, batagize gute, ariko birabakamira. Mana yaje mu ijuru we, hari umupapa ageze usenga hano i Kigali, yageze avuga ngo Imana yacu imeze nk'imvyeyi. Mana we, itorara kubirinda urugo. Imana ishimwe we, Mana watureye mvyeyi, uzubana natwe uko bukeye n'uko bwije. Mana yo mu ijuru we, haleluya. Mana yaje twegereye kuruta imyenda twambaye. Mana wadukunze urukundo rukomeye. Muri izo yaravuze ngo sizo gushidikanya, ubwira bw'Imana burakomeye. Imana yo mu ijuru guhinduka nk'umuntu ikamamara mu isi. Mana yaje mu ijuru we, data we, mwanditsi ngo aje kuvuga aravuga ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu, nubwo yari afite umumana, ariko ngo yabonye atari ikintu cyo kubararaho. Imana ihimbazwe. Mana yo mu ijuru we, bantarimo kubarara ku busa, titiri itagira na gisi. Umuntu ari munsi y'ijuru yaravuze sunza aravuga ngo na perezida na umuntu wese ukomeye ngo usinziriye ubwenge ngo urabubitsa abasikoti biwe, ntawe uravuga ngo urahangaha kubera ko uri umusirimu. Twese nuko, ariko umuntu wagira titiri ingana gutyo kugira ngo urakomeye. Mana we, hakomeye Imana ari mu ijuru n'isi, hakomeye Imana irebera kure ibyo twibwira. Mana yaje mu ijuru we, data wa twese we, turagushimiye mwami ko waduhaye Yesu. Turagushimiye data we, mwana w'Imana, kwambara akamere k'umugaragu w'umuntu ni igitangaza. Kuja munsi ngo akambara akamere k'umugaragu w'imbata, ico ni ikindi cyihariye. Kwambara ubusa, ibyo ni ibindi bintu umuntu atotekereza mu mutima wiwe. Kumenya ibikomeye gutyo ni igitangaza kitunanira. Mana we, kora dusumba natwobitekerezaho. Pawulo ngo aje kuvuga kubera ngo gutangara, aravuga ngo uzoza muyarasha ngo mumenye igihagararo ciwe. Imana ihimbaza, mumenye imizire yuko aresha, mumenye uko aresha atambitse, mumenye uko aresha ahagaze. Mumenye n'urukundo we. Mana yo mu ijuru we, rutagira akagero yarazabera we. Mwami Yesu uri mu ijuru we, mureke azuka gifunguzo we. Mana nyamana we, turagushimiye data wa twese we. Mana yo mu ijuru we, data we, data we,
twifatikanyije n'ibikomangoma n'ibinyabugingo mwami kuvuga gukomera kw'Imana. Mana yaje turagushimiye iyo twari turi hari kure. Ayiwe kandi nagushizweyo n'imbaraga z'Imana ubonye ibitotsi ugasinzira n'imbaraga. Ejo bundi batanze icyifuzo atera mutasinzira nawe ntaragowe we azagira gute we hazatekereza bugaca bukira gasa agatekereza. Mana yo mwijuru we ntasarego musange mu gipangu atambaye. Mana yaje we gutanga ibitotsi gani igitangaza cyavuye mu ijuru we kugira ngo turyame n'ubushake bwawe Mana we kuzuka n'ubushake bwawe. Turagushimiye Mana yaje we cyo cakire data we bene data basenze ibyifuzo biri imbere y'amaso yawe birenze bidendeje habe niyo twuze ko tugaceceka. Mana yaje we hari umuvugizi wacu data we. Mana yo mwijuru we turagushimiye data we twese ibihe turimo bikomeye mwami tukweretse ibihe turimo. Mana yaje mwijuru we data wa twese we tukweretse amaraso yacu data wa twese we tukweretse abana bacu b'abakobwa tukweretse abana bacu b'abahungu tukweretse ibihe turimo Mana tukweretse abapapa tukweretse abamama. Hari imbaraga zitazwi mwami Yesu dushaka kugira ngo abantu bibagirwe ku munsi w'Imana uhari. Satani yaraje kwangiza ubugingo bwacu. Satani yaraje kwandagaza kugira ngo abantu bibagirwe ko kugaruka kwa Yesu kwegereje mwami Yesu uri mwijuru we. Yesu data wa twese uko bisa kose Yesu azagaruka. Habe niyo woshingiza kuwa gatandatu ndico kuza kugenda habe niyo zo bimeze gute. Mana yaje uri mwijuru we data wa twese we uduheze kwitegura impanda y'Imana mwami uduheze kumva kuko turi mu isi mwanya muto ya Mana yaje we uduheze gukiranuka kuko tutekereza data we mwami Yesu we. Mana yaje we tukweretse isaruro ryawe data we urarizi kuruta uko turizi mwami Yesu we urarikunda kuruta uko turikunda data we wararipfiriye mwami Yesu mwijuru. Dusabye imbaraga Mana y'imvyeyi zitaha mugoroba n'igitondo mwami Yesu we ntabwo wadutaye ngo ngube nk'impogazi ugerwe imyaka ibiri udataha data we twopfa we nditwaramuka data we. Ariko hari imbaraga ziturinda mwami ijoro n'igitondo. Hari imbaraga zitugose. Hari imbaraga zitwubarayeho. Hari imbaraga ziducungiye kamere tisare mu gitondo ngo abantu buriyo berekera. Aravuze ngo uyu mwuka wera uri mwuka mbere ngo izinyohwa izimurarasyo ikaburiyo yerekera kandi ngo iyo kamere yazamutse umwuka w'Imana nawe ngo azaburiyo yerekera akanyohwa nawe ukazobona yarashize muri wewe. Ariko twasima abazi Imana yaje mu ijuru muri iki gihe cyo kugaruka kwa Yesu. Dusabye ikiganza c'Imana gutwongeramo imbaraga mwami Yesu. Ntabwo ibyago ngo bizoshiraho ngo Kristo asemzeho urupfu n'ibyaha. Ntiyazabura intambara ntiyazabura iki suko tuzosengera suko zitoshira. Ariko hari imbaraga zitazwi mwami Yesu mwijuru uko bisa kose abageni ko barataha uko bisa kose Yesu ko aragaruka. Dusabye mwami Yesu mwijuru we imbaraga zawe mu itorero. Dusabye ikiganza c'Imana Mana yaje we kutwisa ku munsi w'Imana uri hafi. Dusabye ikiganza c'Imana Mana yaje mwijuru we data we muri iki gihe c'imperuka muri iki gihe gikomeye. Pawulo yandikiye Timoteyo araba ngo menye kuko mu minsi imperuka ngo hazoza ibihe birusha. Nibingibi data we zo kwirukanga ijoro n'amanywa. Nibingibi data we zo kugura ibyifuzo bitagira umubare. Ngo abantu bazabikunda abantu bazabirarira abantu bazabirozaho batumvira badakunda n'ababo. Mana yaje we Mana yo mwijuru we data we dusabye imbaraga zawe kubana natwe mwami Yesu we. Dusabye imbaraga z'Imana kubana n'itorero data twese we. Mana we itorero ngo abantu bageza senga ingaje twe tutarabaho leta ikaza kuba zitorero ko ryavuze. Mana himbazwe Mana we rifite agaciro rifite umumaro we. Ariko ubu ngubu leta ni gutega igiterero Mana yaje we Mana yo mwijuru we data we uyu mugato uzokwezwa n'iki we. Dusabye ikiganza c'Imana Mana wabanye natwe we Mana wabanye n'abadata n'abamama Mana wabanye n'abadata bukwe Mana yo mwijuru ugira icerekezo ku itorero ryawe mwami Yesu mwijuru we. Nubwo rimeze gutya ntirizandagara Mana nubwo rifite imibabaro ingana gutya ngo rizorabura ariko ntirizandagara. Data wa twese we uraturuzi data we uraturuzi mwami kandi uratuzi. Dusabye ikiganza c'Imana kubana n'itorero ryawe mwami Yesu mwijuru we uduheze kwezwa no gutunganwa rwose mwami Yesu we. Mwanditsi yaravuze ngo tugere mu rugero rukwiriye. Mana yaje iri mwijuru we data we kugera muri urwo rugero rukwiriye. Si umugore uwo ari we wese si umukobwa uwo ari we wese si umupapa uwo ari we wese Mana yaje iri mwijuru we. Hari imbaraga zikomeye mwami Yesu we. Hari imbaraga data we. Hari imbaraga zatumye wa mugore ngo atora agakubo ngo akazatora agahema kiyo ngo akazatarama buri munsi. Aratarama abandi bagore batabizi aratarama ngo aje kuvuga ati yewe baragira isezerano ryo kuvuga ngo umunyesirayeli ntakaribwe n'inkongoro takagire gute. Abandi ngo basa n'abibagiwe ariko ziripa ngo atora agakubo kiwe atora akantu ngo akaza atora agahema nijoro we. Abantu bagiye Imana yo mwijuru we nakangaka bene data batoye Imana we bataryama batisa batagira gute.
kugaza ngo bavuze ati seme tubona gushingura zatumvise abanyazirayeli ngo umwami arabaza ngo isi ziracahari gusa umugore w'ishuri akandusha gukiranuka ati kuva mu kundi kwezi kwa kane ziri pantarasi bw'igitaramo mana yaje mu ijuru we data we mwungere w'ubugingo bwacu we tuvuze ko twataramwe cyane mana yaje we ariko hari imbaraga z'imana mana yo mu ijuru we hari imbaraga zitazwi data wa twese we zigasanira buri uko uzutse buri uko uryamye buri uko utekereza imitekerereze yacu nayizi imana zitubuze uko ari mwiza ariko dusaza ikiganza cy'imana mana we kubana natwe data we ni ku ijambo ry'imana ngo dukomanga tuzokingurirwa dushake tuzobona kuko umuntu wese ngo ushaka abona kandi ukomanga ngo akingurirwa mana yaje mu ijuru we data we icyubahiro cyawe cyakire mwami yesu we niko ijambo ry'imana rivuga muri Luka umwami ngo udakunda abantu atubaha n'imana ariko umupfakazi yaramusuye akaza akomanga ijoro n'igitondo yagira akabona irido rivuyeho atase ni wa mugore kandi niki ntabwo atindagira gute uwo kwikuramo n'umugore ikivuzo cyo gasubizwa atamukunze adakeneye ko azohembwa ariko mana yaje ndashimishwa n'akabisi ko hepfo kabangwa se nembo uwo umeze gutyo udategereje guhembwa mu ijuru tubaha imana ntakunde n'abantu umutima w'imana ikabibona ikazandika aravuga ngo se imana yo mu ijuru data twese niba uzorangana n'intara zayo zitakira ku manywa n'ijoro mana yaje mu ijuru we mana niko twatukubwiye kuvuga imana zo gupapa mana yo mu ijuru we kuvuga imana tukubwira ikintu kuvuga imana tukubwira guhuza data we mana yaje mu ijuru zose bizabera bakubwira bisi tukwese itoro ryawe tukwese abere bateranira mana yaje mu ijuru we reka icyubahiro cyawe cyakire tukwese abavuga butumwa mana b'iparuwasi nyine mu gitondo tukwese abere bateranira n'umunsi bakuru n'abatoya ngo bahimbaze uwiteka mana yaje mu ijuru we reka icyubahiro cyawe cyakire reka ingabo zo mu ijuru zigute mwami reka ikirere gikinguke kubwo imbaraga z'imana turabizi ko cyakingutse mwami turabizi ko bera bazutse kare turabizi kuko mwami hari abataryama batahumza dusaza ikiganza cy'imana mwami uwo mwami ngo niba uzaturangarana imana yo mu ijuru izaturangarana niyizibagirwa aravuga ngo se ko Yesu azasanga kwizera ko kuba mu bantu mana yaje we azosanga abantu bategereje azosanga abantu mana yaje mu ijuru kiri ku murongo mana yaje mu ijuru we data kubera ko atari imbaraga zacu kubera kuko atari imbaraga z'aba data utuvuga ngo bashaje hari imbaraga zikomeye mwami Yesu mu ijuru we data wa twese we yaravuze mu mwanditsi aravuga ngo umusaza bwabo bazakomera mana himbazwe turi kumwe nabo data we nabo bazaguma ngo bagire itoto mana himbazwe habe nubwo amavi yo bunarwo guhaguruka habe nabo kwitwaza ibando habe nabo burengezwa bakajamo uhehe mana yaje we abagore bageze baza kwamuzeho kukabara sabizi mana yaje mu ijuru we data we ndazagiye mu mugongo zikaza we mana yaje mu ijuru we zigize imyaka 3 bakazara ngo bagiye kwa muzehe nubwo yarashaje ariko yarakiri mutoya mu mana mwami Yesu mu ijuru we abandi bageze bazahira kujya iwacu kwa rugari rwarakababona batarabamubwiriye amahitaje akavuga ati imana yavuze gutya imana igize gutya imana irahari data we imana ntiyoreba ngo abantu barashaje imana yaje mu ijuru we zira amakaka mufite igagukoresha ukabona uzabasodora babona reka icyubahiro ucakire mwami Yesu mu ijuru we dusabe abasaza bacu mana bazunguruka isi dusabiye ababyeyi bacu mwami Yesu mu ijuru we iherezo ryiza mu izina rya Yesu w'i Nazareti reka icyubahiro ucakire mana tuguhaye ikaze aho mu bwami bwawe mana yaje kuvuga ubutumwa mana kuzindiza gahunda z'igikorwa kubo duterana ku manywa reka icyubahiro cyawe ucakire reka imbaraga zawe ziganze buri kivi cya mu gitondo buri cyane mugoroba buri kuvuza imana uzoza umenya ko ikomeye buri utekereje ku mana umenye ko irebera kure ibyo tuvuze ni bikeya mana twatuguze ngo tugushime twatuguze ngo tukubwire kuri kumwe natwe twatuguze ngo tukurarike ubana natwe muri bihe by'imperuka tukwezi imfuzo n'apakazi tukwezi ingogwa cyagira shinge na rugero zidaherutse gutanwa muri shiga nubwo ibintu bimeze gutya mwami Yesu hari abari mu nzu ziva hari abadaherutse mana yaje mu ijuru we dusengeye ingogwa mwami dusengeye buri umwe n'umwe mwami Yesu mu ijuru we ubwo tugize imana ubwo tugize umwanya kuboneka imbere ya data data wa twese uri mu ijuru we tukumvira aho ngaho dusabye ikiganza cy'imana kugera kuri buri umwe n'umwe mwami Yesu mu ijuru we abari muvura abadaheruka mwami kubera kuko indwara zawe byinshi ariko dusabye ikiganza cy'imana mana imana yagemeye Samariya imana yo mu ijuru data we imana ishobora byose yatumye ikigezi isenyuka kandi ngo ibintu zari zakomeye inkike ngo bari basigaye bazamubagaragaje igipango bareba abanyazira kugira ngo kora papana n'ubundi bo tubona muri kanya dupfukamye kugira none no gupapana ariko gusenga imana zo gupapana mwami Yesu wo kumva kacu bahe barira n'abasaza bakazagira ngo none ibi bintu biroroshe ariko birakomeye ku mana birakomeye
hari imbaraga zitazwi mwami Yesu uri mu ijuru we zishigigira abanyamasengesho, hari imbaraga zitazwi zibana n'abera aho bapfukamiye aho bari. Haleluya. Reka icyubahiro cyawe ucakire mwami, reka imbaraga zawe ziganze. Urakoze mwami Mana wasenye inkike z'Yeriko, umuntu ngo ahagaze ntabwo zari zoroshe, zari inkike z'amabuye mwami Yesu we, zatangire mu nyubako Mana we sana baratahabesha. Eyiwe ko neme yaravuze nta mugabo nagire muri kabeshe, yaravuze ngo igipangu kiroshe ngo nimbwebwe uza gukakisenya, ikinyoma ca Satani kirahari kikubwira ngo ntizoshoboka, ariko mwami we n'ubugira cyane. Hari imbaraga z'umunara w'Imana mwami Yesu, hari imbaraga z'imbabazi z'Imana mwami Yesu mujwe zoturengera inkike zatugoye zigasenyuka mu izina rya Yesu mwami. Umunara wandi wagize imyaka 7 bazungurukaho data we ugasenyuka kubera gukomera kw'Imana Mana. Umuntu wariko azunguruka n'abakazana tavuga akazunguruka n'abakwe tavuge, ariko Imana ikabiri kwirabara. Haleluya. Mana yaje ntambunda ntaki imuri ziragwanisha iyo washatse mwami Yesu ndakitogwana, iyo washatse ndakitonesha, iyo washatse ndandwara tokoresha mwami Yesu we. Haleluya. Wabwiye Gideyoni ngo kuko imbaraga zawe zingana. Mana yo mujuru we habe no kuzuka ntizari zacu nizawe data we, reka icyubahiro cyawe ucakire, reka imbaraga zawe ziganze. Urakoze mwami Yesu, uzotuza kwiringira ko turi kumwe nawe, si ugupfapfana duheze kumenya kuko umwanya twazutse n'uwo dusinziriye uri kumwe natwe ku manywa na nijoro. Uraturinze uratugose imbere n'inyuma. Mana yaje mu ijuru, reka ikiganza cyawe kibane natwe, tugwaye ikaze mwami, gukwingura ikirere kubwo gushaka kwawe mwami Yesu uri mu ijuru. Amen.